Ibihe byiza kuri wowe muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV ni wa mungu w'abanyarwanda Jesu Kristo wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore. Nuko ku munsi w'ejo niyicariye kwa kundi mba niyicariye ndimo ndagenda ntambuka kuri za social media ahantu hose ngiye kubona mbona umuryango uwitwa ngo Paul Rusesabagina umwe mu bagome ndengakamere babashije kubaho mu buzima bwa muntu uba nawo ngo rapostinze barimo baratwika cyane bimwe bigezweho ngo ni ugutwika bavuga ko ngo bari bagiye kuri White House kandi bishimiye kwakirwa ubwo bagira ngo bamenyeshe ko ngo bari bagiye gusabira uwitwa Paul Rusesabagina bitiriye ngo intwari ngo bari bagiye kumusabira kuba yarekurwa. Ibi ngibi mbona uyu muryango urimo kuri jyewe cyangwa se n'abandi bantu bumva ibintu nkanjye ndakeka ari nk'ubukunguzi barimo barakorera Paul Rusesabagina kuko Rusesabagina bagakwiye kuba wenda bamusabira kuba yamara igifungo cye neza akakimara kandi yumva umutima we nyine uvuye muri gereza ubohotse ku byaha yakozwe ndetse anashinjwa byanamuhamye nawe ubundi kuvuga ngo bakomeze kujya gutera amahanga imbabazi bavuga ko bakeneye papa wabo abandi ngo bakeneye umuntu wabareze barimo ngongo ni Karine Kanimba wanasakuje cyane uyu mugore ni inkunguzi niba ari n'umugore niba ari n'umukobwa nge simbizi gusa mubona ari aho ngaho nk'ikigoryi uyu mugore we icyo namubwira cyo rwose ni inkunguzi mbi cyane ni inkunguzi mbi cyane kandi burya abazungu ukuntu bateye ntago bagenderera ku maranga mutima yawe kubera ko wavuze ibi nibi cyakora bitewe n'ukuntu batanga serivisi nziza mu kukwakira bashobora kukwakira ukagira ngo bakumvise bashobora kukwakira ukagira ngo bakumvise naho ubundi rwose wari uri muraninya kuyumye biriya rero ubona umuryango wa Rusesabagina barimo ni ubukunguzi barimo barakorera uriya mugabo rwose bagakwiye kumureka akibera muri gereza agakomeza kandika ibitabo nk'uko njya numva yishinja ngo yandike ibitabo niba ari ibitabo by'ubugome niba ari ibitabo bitegura ibitero sinzi ibitabo yandikamo naho ubundi rwose icyo ni cyo njyewe navuga nk'umunyarwanda ariko ibikorwa byo gukungurira uriya musaza rwose bareke gukomeza kumukungurira kuko Abanyamerika bavuga ko bagiye gusaba ubufasha cyangwa se secours mu rurimi rw'Igifaransa barabizi byabaye mu Rwanda ndetse genocide yakorewe abatutsi bazi ko yabayeho nta n'ubwo bavuga ngo barajya kurekura Paul Rusesabagina kubera ko ari we muntu wenyine ngo ufite ubwenegihugu bw'Ubunyamerika ukwiye kuba yarekurwa ku byaha yakoze ibyo ntibibaho rwose ubutabera ubereyeho kugira ngo umuntu wese wakoze amakosa hanwe kimwe n'abandi ntago ashobora kubaho rero kurekura Paul Rusesabagina abandi ba genocideri bose nabo bari aho ngaho bahita bifuza kurekurwa cyangwa se kurekura Paul Rusesabagina kubera ko leta yacu ngo yagize ubwoba ngo bwa leta ya Amerika ibyo ntibibaho ntibiteze no kuzana bako. So basubiza amerwe mwisaho ababitekereza bose basubiza amerwe mwisaho ibyo ntibiteze no kuzana baho kuko ntago ubutabera bwaba bukora mu gihe bamwe barekurwa ngo kubera bagize ubwoba bw'amahanga ntago bibaho rwose izo nkunguzi zose mukomeje kubona ku mbuga nkoranyambaga mwumve ko rwose ntacyo zigomba kuzakora ku ibyemezo byafashwe ibi nibyo mbabwira kandi ndakeka ari nako mbitekereza nge ndimo ndabivuga ku ruhare rwanjye ataza kugira umuntu aza kuza aha ngaha yanjwa ngo we ngo baba bamutumye baba bagize ese abo bantu batuma abandi babaheye ko naraba abantu batuma abandi ngo ujya kuvuga ibi babaheye ko narahura na bora umvuze wese ngo yatumwe abo bantu batuma abandi babaheye ndimo ndababaza mwebwe muvuga ko bahora batumwa abantu bahora batumwa abo bantu batuma abandi babaheye ko ntarahura na bora ariko sha abaswa ni nk'abasazi
iyo ni interuro y'umuhanzi rwose. Umuhanzi yararembye ngo abaswa ni nk'abasazi. Iyi ni Kasuku Media TV, ukore subscribe cyangwa ubireke.